kwiza ari hafi yanjye. Reka mvugane nawe wumva ugiye gukorwa n'isoni, witinya, ntabwo uzakorwa n'isoni kuko gutsindishiriza ari hafi yanya yacu. Esiteri yabaye umwami kazi afite uwasimbuye wiva ku isoko hatagira ugusimbura. Esiteri yabaye umwankunda nkukubikora nta nshuti nzoro ingana wewe, nta nshuti nzoro ingana wewe, mvu yo kuririmba numva nuzuye amashimwe, nukuru witeka yakoze umurimo yatembesheje amazi meza mu mitima. Amikazi ashimbuye fashiti wihava hatagira ujya mu mwanya wawe. Guma ku isoko kuko nuguma ku isoko ntuzamwara, nuguma ku isoko ibikwa nzima mu mubiri muzima. Icyo ushaka kuba cyo ugitegura mbere yo kukigeraho. Abakuru bo bati icyo utinzemo usa nacyo. Reka nkurarikire gukurikira ijambo ry'Imana rikiza kandi ribohora hamwe n'abakozi b'Imana batandukanye kuri shene ya Nyiramwiza Official. Nubwo mwisi hari ibirushya ndagushimi y'umugambi ufitiyo ubugingo bwanjye, ndagushima Yesu kuzi icyo ndiko ndavuga, ndi mu buntu bwawe sinkekeranya urukundo rwawe rumara imbeho, imbabazi zawe sinzanahuri, wanyujuje ishimwe n'umunezero kukugira Yesu byamaze inyota, wambereye intsinzi n'igitandara. Mbe ninde yo nkunda nkukubikora, nta nshuti nzoro ingana wewe, nta nshuti nzoro ingana wewe. Haleluya, haleluya, nta nshuti tuzigera tubona. Ego muri imbyuzo umwuka baravuga ngo ni Yesu zigukunda wenyine. Ego abandi bo no kugerageza. Ego reka ngusuhuze wowe udukurikiye muri uyu mwanya, nkubwire ngo gubwa neza, Imana iguhe umugisha kuba ugiye kubana natwe muri kano kanya, kandi Imana ikaba yagutoranyije kugira ngo uyu munsi tubane. Koze Imana turakwakiriye, tunezerewe amavuta tugusanze mwakoranye Imana. Wakibwira abantu badukurikiye bakakumenya, hanyuma tukaganira abantu bakumenye. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Nitwa Uwase Louise, ndi umubyeyi, nsengera muri EPR Busanza, ndi umuvugabutumwa bwiza kandi nejejwe n'Imana mu mutima ku bantu tugiye kubana badukurikiye. Nabo banezezwe n'Imana mu mutima, kuko nta kindi cyanezeza umuntu usibye kunezezwa n'Imana mu mutima. Imana ishimwe, kandi Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Nayo mazina yanjye, adresse zanjye n'izo ngizo. Murakoze. Ngira ngo mwamwumvishije, ni umubyeyi Imana yashyizemo ubutumwa bwiza, ni umuririmbyi, ni umuvugabutumwa,
kandi abikora bikunze ubona ko rwose ari ibintu yamaze kuyumvamo Kristo waramaze kumva kuryoheye ego niwe mutsima kandi niwe buyerizima ryanzwe nabubatsi ariko ku mana ryaratoranijwe no ku bantu bayisobanukiwe byanyabyo ego wakongera ukaturimbira akaririmbo kamwe yego ukaturimbira tukongera tukumva ko ngiye mu kanya nari nzamutse rwose nari nibagiye ko ndi no mu kazi yego fiti mvu yo kuririmba numva nuzuye amashimwe Nukuru witeka yakoze umurimo yatembesheje amazi meza mu mitima iguye umwuma Nukuru witeka yakoze umurimo Nukuru mutima wanje urabyemeza wera ni wowe harima vijinera guca bugufi nkaririmba indirimbo Shimwe wangomereje umutima ucitse intege umvise gusenga kwijwi ryanjye nukuru umutima wanjye urabyemeza we Ni wowe nokuru mutima wanje urabyemeza wera ni wowe hari mvi ginera guca bugufi nkariri Umutima ucitse intege umvise gusenga kwijwi ryanjye nukuru umutima wanjye urabyemeza wera ni wowe Nukuru mutima wanjye urabyemeza wera ni wowe Imana ishimwe haleluya haleluya uyu muririmbyi yararimye ngo nukuru mutima wanjye urabyemeza kari wowe wera kandi niko kuri niyo yonyene yera Hari impamvu ituma turirimba hari impamvu ituma tuvuga ibyo yakoze nuko amaboko yayo ari yakidukomeje na n'uyu munsi nuko tubumbatiwe mu maboko yayo Imana ishimwe Amen Amen Haleluya ndabashimiye mwese tugiye gukurikira ijambo ry'Imana ryanditse muri Yesaya ni ibice 50 turahera ku murongo wa 7 tugeze ku murongo wa 8 narindi kuvuga ngo wigire ubwoba kandi wikuka umutima kuko ibyakwirukanso bitigeze bigufata kandi wigire ubwoba wikuka umutima kuko abaguhize batagufashe uri mu maboko y'Imana witinya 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 kuko ufite amaboko akomeye ari yagufashe Imana ishimwe Kadusome ijambo ry'Imana Yesaya ibice 50 umurongo wa 7 haravuze ngo Ego
kuko umwami Imana izantabara. Yego. Nicyo gituma ntamwara. Yego. Nicyo gitumye nkomera mu maso hanje hakamera nk'urutare. Imana ishimwe. Kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Yego. Murongo wa 8 haravuze ngo untsindishiriza ari hafi. Yego. Ninde uzamboranya? Yego. Imana ishimwe. Tuhagarare twembi. Umurezi wanje duhagarare twembi umurezi wanje ninde? Yego. Nanyegere. Umwami Imana niyo izampagarikira ninde uzantsindisha? Hawe. Bose bazasaza nk'umwambaro inyenzi zizabarya pe. Haleluya. Imana yo mwijuru ishimwe. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo kuko umwami Imana izantabara. Nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso hakamera nk'urutare ngo kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni kuko unsindishiriza ari hafi yanjye. Reka mvugane nawe wumva ugiye gukorwa n'isoni, witinya, ntabwo uzakorwa n'isoni kuko gutsindishiriza ari hafi yawe, agufasha amaboko niwe hagaraye imbere. Witinya, winanirwa kuko utazakorwa n'isoni. Suko ibyatuma ukorwa n'isoni bidahari, ariko kuko ugutsindishiriza akuri hafi ntabwo uzakorwa n'isoni. Suko ibyatuma umwara bidahari, ariko kuko ugutsindishiriza ari hafi yawe ntabwo uzamwara. Humura, witinya, wigira ubwoba, wigira ubwoba bw'amaboko agushigikiye akuri iruhande, wigira ubwoba bw'amaso akureba, witinya bw'ingabo zigukurikiye, witinya ingabo zikuri inyuma kuko utazakorwa n'isoni ugutsindishiriza akuri hafi. Nasomye ijambo rirambwira ngo hanyuma y'ibyo Samweli aravuka, amaze kuvuka arakura. Witinya nubwo uri guca mu buzima bubi ukomeye ufundikanya bikanga, ariko hanyuma y'ibyo ntabwo uzamwara. Imana yo mwijuru ishimwe. Imana yo mwijuru ihabwe icyubahiro. Birashoboka ko watinda kubyara ukabona ugiye kumwara, ariko humura, na Hana yarabyaye, ntabwo ari wowe gusa yakwigiriza umwana, ntabwo uzamwara. Uri mu ruhande rw'Imana, tindana n'Imana ho kugira ngo utinde mu gahinda n'umubabaro. Tindana n'Imana kuko utazamwara. Nasomye ijambo rirambwira ngo riri muri Nahumu ngo witinya. Ijambo ryarambwiye ngo ibirenge byuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Aravuga ngo Yuda we, komeza ibirori byawe byera, aho ngaho ushyire mu izina ryawe, kuko ntabwo ari Yuda ubu turi kuvuga twebwe turi ubu ngubu. Komeza ibirori byawe byera, witinya, kuko umunyakibi yatsembweho pe. Iyo jambo riri muri Nahumu 2 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 2, ushatse wamanuka ukageza kuri 3. Iryo jambo raba ngo mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Aravuga ngo Yuda we, komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe, kuko umunyakibi atazongera kunyura iwawe, yatsembweho pe. Witinya, wikuka umutima, kuko umwami Imana izantabara. Nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomeye mu maso hakamera nk'urutare. Guma ku birindiro, ugume ku isoko, wiva ku isoko, nuva ku isoko uzamwara. Ariko nuguma ku isoko ntabwo uzakorwa n'isoni, nuguma mu bwo wahamagariwe ntabwo uzakorwa n'isoni. Guma ku isoko, wiva ku isoko, wimwara, ntabwo umwaye kuko umwami ari kumwe nawe. Yewe mukobwa wishe ubukwe bwarapfuye, wumva uramwaye, ntabwo wamwaye kuko ugutsindishiriza yabaye hafi yawe. Ntabwo bose ariko bigenda, ariko kuko ijambo riravuze ngo mbese uwamburanya yava hehe? Ninde wakuburanya uri kumwe n'Imana? Witinya, guma ku isoko, wiva ku isoko, mwanya wawe wiwuvamo abawushaka ni benshi, kuko dufite ngeri nyinshi z'abantu babashaka imyanya yacu. Esiteri ya
yabaye umwami kazi afite uwasimbuye wiva ku isoko hatagira ugusimbura Esiteri yabaye umwami kazi ashimbuye Fashiti wihava hatagira ujya mu mwanya wawe guma ku isoko kuko nuguma ku isoko ntuzamwara nuguma ku isoko ibikwasamiye Imana izabibumba umunwa nuguma ku isoko ibiguhagurukiye Imana izabihagurukira nuguma ku isoko nta kintu na kimwe uzabura mu biganza by'Imana Imana yo mu ijuru ishimwe haracyariho gutabarwa haracyariho gutabarwa ubwira abana babahanuzi ku buzima bwawe ngo ni muceceke ndabizi ko hariho gutabarwa ubabwire ngo ni muceceke nta kinteye ubwoba kuko umwami Imana ari mu ruhande rwanjye nta mubisha abana babahanuzi bashatse kumwaza Elisa araba baramubwira ngo waruzi yuko sobuje ari bugukurweho arababwira ngo ni muceceke ndabizi gira ibyo ugira ku buzima bwawe ngo biceceke ugira ibyo ucecekesha mu buzima bwawe gira ibyo ucecekesha mu kazi ukora abaguhagurukiye ubabwira ngo ni muceceke ndabizi kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma nazamwara ubwire abo mubana ubona bitameze neza ubabwira ngo ni muceceke ndabizi sinzakorwa n'isoni kuko umwami Imana azantabara icyo nicyo gituma nazamwara ubwire abo mubana muri sosiyete yawe bashaka kukumwaza ubabwire ngo ni muceceke ndabizi sinzigera mwara kuko ibyari gutuma umwara byari biriho ariko na n'uyu munsi uracyahagaze urashima Imana witinya wikuka umutima muririmbye yararirimbye ngo ntago nzacogozwa n'incamugongo kuko abazimbwira aribo bazagwa humura bakwirutse inyuma bazanani gukomeza ugende humura bakwirutse inyuma bazasigara ukomeze humura witinya matunda y'ukomere witinya humura abakwirutseho bazanani gukigenda humura wikuka umutima Imana iri mu ruhande rwawe mbese umubisha wawe ninde Imana iri mu ruhande rwawe mbese niki cyatuma umwara Imana iri mu ruhande rwawe niki cyatuma utabyara ngo uheke Imana iri mu ruhande rwawe niki cyatuma udatepoza ngo ubone akazi Imana iri mu ruhande rwawe niki cyatuma uticara ku ntebe y'icyubahiro Imana iri mu ruhande rwawe niki cyatuma tuba ku rugo rwango rukomere Imana iri mu ruhande rwawe niki cyatuma utaba mu muryango washatse utagushaka humura Imana iri mu ruhande rwawe ntago uzamwara wikuka umutima nubwo ubona bimeze bityo nubwo ubona bikomeye nubwo ubona biruhije nubwo ubona byanze nubwo ubona nta nzira Yesu afite inzira Imana yanyujije inzira muruzi Abisiraheli barambuka Yorodani barayambuka humura na uzambuka wigira ubwoba wikuka umutima wigira ubwoba humura komera ndi kukubwira ngo komera nitariri ryarakeye nirindi rizacya humura komera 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 ako gakiza kazaza nubwo bimeze bityo nubwo bikomeye nubwo ubona nubwo ubona nubwo ubona nubwo ubona nta kintu na kimwe cyo guheraho nubwo ubona bateza cyamunara iyi Imana ntabwo igiteza cyamunara ahubwo ifite byinshi mu biganza byayo humura nubwo ubona amadeni yaba menshi ntabwo uzamwara Imana ifite byose mu biganza haleluya ntabwo badufite Yesu ari ku ngoma nubwo bitameze neza muririmbye yararirimye ngo nubwo bitameze neza none nejo bikagenda ntabwo babwibihe humura humura Yesu ari ku ngoma humura witinya Yesu ari ku ngoma amaboko yaragifite n'ubu ni yagifite iyambukije abisiraheli nyanja naho yagiye n'uyu munsi iracyahari kandi umugambi w'Imana ntago uzaburizwa ku buzima bwawe kuko nakinanira Imana mu gihe cyashyizweho kandi humura hari iby'Imana igiye kubuza ibitotsi Morodeka yajya gutabarwa
Imana yabujije umwami bitotsi yibuka neza ko hari umuntu wamuburiye nuko umunsi wo gutabarwa wa Mordekayi wari wageze igihe cyawe kirageze humura ntago uzamwara ahubwo ugiye gutambagizwa umugwa ugiye kugera mu gihe cy'ibisubizo cyawe kandi humura Imana izagutabara bagihuze Imana igutabare bahuze abavuze igutabare bahuze bakomeze bavuge Imana izakuvugaho kuko bakubuzeho amagambo ariko Imana yakuvuzeho ijambo kandi iryo jambo niryo ryatugize abo turi bo uhereye kuva kera kose n'uyu munsi wa none iri jambo ni umutsima iri jambo rirarema iri jambo rikora buri kimwe iri jambo niryo ryahaye umwana Hana iri jambo niryo ryatumye Penina ava mu bisubizo bya Hana iri jambo rigukomeze kandi twese ridukomeze wowe unkurikiranye nakubwira ngo humura ntago uzamwara ntuzakorwa n'isoni kandi ugutsindishiriza ari hafi yawe amaboko agufashe akomeye kuruta ayarimwe gutunga intoki ayo maboko agufashe n'ay'Imana tuza kandi ukomere Yesu ari ku ngoma Imana iduhana umugisha Haleluya. Haleluya. Tugiye gusenga Imana. Dusenga Imana. Ubwira Imana ibyo ubona byari bigiye kugukoza isoni. Byari bigiye gutuma umbwira ngo kuko ijambo ryari tubwiye ngo ntituzamwara. Wizerere muri iryo jambo. Wowe ibyo byapfuye wizere ngo sinkimwaye. Ayo madeni yawe wizere ko utakimwaye. Humura. Birashoboka ko ufite ideni rya banke ariko wizerere muri iri jambo. Nta uzamwara birashoboka ko wabonaga urugo rusenyutse wizerere muri iri jambo ntabwo uzamwara kuko Imana niyo yarwubatse birashoboka ko watinze kubyara amagambo akaba baye menshi bakubwira kugiye gukorwa n'isoni humurizerere muri iryo jambo ntabwo uzamwara inzira abana banyuramo Imana iracyazi ifite iyatangaga abana n'ubu niyihari iyubakaga ingo kuva kera n'ubu niyihari yatangaga ubwenge mu bana na n'uyu munsi niyihari wowe uri kuvuga ngo abana baratsinzwe humura Yesu ashoboye byose ijambo ryarambwiye ngo abana b'abakiranutsi bazigishwa n'Uwiteka ubwo bwenge bubabeho bwa bwenge yahaye Salomo ubwo bwenge bubazeho tugiye gusengana Imana ugere ku cyawe cyumva cyakunaniye wumva cyatuma umwara wumva cyatuma useba icyo cyatuma ukorwa n'isoni wizerera muri iri jambo naryo ryo muri Nahumu cyavuze ngo mu mpinga z'imisozi ibirenge byuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro hari igihe hagiye haza ibirenge bitazanye inkuru nziza ariko uyu munsi nkuzaniye ijambo rivuga ngo mu mpinga z'imisozi ibirenge byuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro haravuze ngo Yuda we komeza ibirori byawe byera higura imihigo yawe kuko umunyakibi atazongera kunyura iwawe yatsembweho pe iyo umunyakibi ataratsembwaho ukora ubukupanga ubukwe bugapfa iyo umunyakibi ataratsembwaho uradepoza bikanga iyo umunyakibi ataravi wawe urashaka ntubyare iyo umunyakibi ataravi wawe witwa gasheru kitwa ikigoryi ariko iyo umunyakibi namara gutsembwaho humura byose bizagenda neza kuko umunyakibi yatsembweho pe tugiye gusengana Imana Mana data wa twese uri mu ijuru uri uwo kwizerwa ijambo ryawe ni ukuri ijambo ryawe rirakomeye ijambo ryawe ni inkota icyaye ijambo ryawe rirarema ijambo ryawe mwami niryo ryangiza uwo ndi w'uyu munsi ijambo ryawe tugizereyemo ijambo ryaratubwira ngo kuko umwami Imana izanabara nicyo gituma ntamwara nicyo gituma nkomera mu maso hakamera nk'urutare aba ngo kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni twizereye mu ijambo ryawe Mana aba bose bakurikiye iri jambo bagenderere imbaraga zawe zibagote ubaremera ikibemeza dufite ibimenyetso birenze kimwe birenze bibiri kuko wari uri n'uyu munsi ari kukiri uko wakoraga n'uyu munsi ni kukiri ele tostala ya bone grele witwa Imana
uri uwo kwizerwa no kwiringirwa uri alfa na omega uri utangiriro ni iherezo nta kijya kirogwa umugambi wawe kandi nta kijya kikunanira mu gihe cyashizweho uravuga bikaba wategeka bigakomera turagushimye mana tugushimiye imirimo y'amaboko yawe turagushimye kubwira ijambo turyizereyemo tugushimye ko hari ibyo uje gukora turagushimye turagushimye korije kuvura abarwayi turagushimye korije komora inkomere mu mutima ndetse no kumubiri turagushimye korije komora abari bagiye kumwara tutakimwaye turagushimye ko tutazakorwa n'isoni baduteze iminsi ariko wowe wagiye uduha amezi baduhaye iminsi uduha amezi baduhaye amezi uduha imyaka icyo nicyo gituma tutazamwara tutazakorwa n'isoni kuko ikinyuranyo cyawe gitandukanye n'ikinyuranyo cy'abandi wanyuranije amaboko y'abatavuga Imana ibyo turabibona uwera wa Isiraheli turagushimye ene tostara ya bonegrere witwa rubasha witeka witwa ndiho uri rurangiza rwa burundu uravuga bikaba wategeka biga ene dusta wategeka bigakomera uri wo kwizerwa no kwiringirwa turagushimye mwami tuzamuye amaboko tuvuga imirimo yawe Ijambo ryawe ryarambwiye ngo nibutse iminsi ya kera tukuramburiye amaboko natwe twibutse ibyo wakoze tukuramburiye amaboko twibutse ijambo ryawe ko tutazamwara turagushimye urakoze izina ryawe nirihabwe icyubahiro twese ababyumvishe nabizereye mu ijambo ryawe kugiye kudukorera ibifatika mu izina rya Yesu Kristo turagushimye ko turemeye igitangaza kivugira atari twe tukivuze izina ryawe nirihimbazwe tugukomeye mu mashime Și tu văzi mundul nici urakoze turagushimye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Ngira ngo wowe wakurikiye icyo kiganiro ubutumwa bwiza bwakugezeho kandi niba bukugezeho reka ngo usabe ubutumwa ntubwererane ahubwo nawe gira umuntu ubwoherereza kugira ngo abantu baze kuri Kristo Yesu nicyo kiba cyatumye umukozi w'Imana atakaza imbaraga zingana gutya no kugira ngo nawe ndetse n'abandi bazadukomoka ubutumwa bwiza bugende bugere ku isi yose ninge nawe tuzabigira mu ruhare kugira ngo ubutumwa bwa Yesu Kristo bwamamare nk'uko natwe twabugezeho tubugejweho n'abandi natwe tubugeze ku bandi mukozi Imana turagushimiye kubana natwe kuba warakiriye ubutumire bwacu murakoze umugisha ntekereza ko ntituguhamagara no butaho uzagaruka murakoze nzabagaruka kuko nicyo nahamagariwe Bibiliya irambwira ngo twahamagariwe gukorera Imana kandi niko kuri gukorera Imana uyikorera ubinyuza mu bantu ubwira abandi ibyo wamenye iyo wariye neza ukumva ibyo byakuguye neza ubibwira nabandi bakamenya aho wahahiye ahantu duhahira rero ipfundo rya byose ni mu kwizera udashidikanya kibyo wabwiwe n'umwami Imana bizasohora Amen. Amen. Ndaza kubwira rwose umuyobozi wacu ushinzwe gutumira kuri programme ahita gushyiraho vuba rwose ntubizatinde kuko ngewe nashize hano rwose na nari nyigurutse neza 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 hari abakozi dukunda gukorana njye mbabwira ngo ndafashijwe nibagura inyama iyo mfashijwe mita babwira ngo nibagura inyama hanyuma reka twishimira kuzongera kubana nawe kandi Imana iguhe umugisha n'umuryango wawe kandi aho kuye Imana isubize mu mperezo zawe urakoze murakoze namwe Imana ibahe umugisha turabashimiye